Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, mukaba n'intumwa ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri ibi birori. Nyiricyubahiro Musenyeri Baritazari Ntivugururutswa, umwepiskopi mushya wa Kabgayi. Nyiricyubahiro Musenyeri Arnaldo Catalan, intumwa ya Papa mu Rwanda. Nyiricyubahiro Musenyeri Simaragide Mbonyintege, umwepiskopi ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Mwepiskopi Bavandimwe mu Rwanda, hamwe na Musenyeri Salvatore uhagarariye inama y'abepiskopi u Burundi. Basaseredoti biyeguriye Imana, bayobozi bakuru b'igihugu cyacu muri hano, bayobozi b'amadini dufatanya, bakristu ba diyosezi ya Kabgayi, bashyitsi bahire mwese, bakristu bavandimwe, mbanje kubasuhuza Kristu Yesu akuzwe. Kiliziya Gatolika mu Rwanda ifite ibyishimo byinshi kandi ikereye gushimira Imana umubyeyi wacu dukunda byahebuje, kubera umugambi wayo wa kera na kare wo gukiza abantu muri Yesu Kristo. Bityo muri uyu mwaka ikaba yaraduhaye ingabire ziyongera ku zindi. Koko rero ejo bundi ku itariki ya mbere Mata twari Kibungo tuyishimira umushumba yahaye imbaga y'abemera baho n'u Rwanda, Musenyeri Jean Marie Vianney Twagira Yezu. None uyu munsi twakiriye kwisigiza kubera umushumba mushya iduhaye muri diyosezi ya Kabgayi, Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa. Twese turizihiwe kuri uyu munsi mukuru w'itangwa ry'ubwepiskopi bumaze guhabwa Musenyeri Baritazari. Imana mu rukundo rwayo yamuhitiyemo kugira ngo ayobore abantu mu nzira y'umukiro w'Imana, abere Yesu Kristo umuhamya, maze aragira ubushyo bw'intama, ubushyo bw'Imana buri muri diyosezi ya Kabgayi atarumanza. Imana rero ntituzahwema kuyisingiza kubera ineza yayo n'ubuntu itugirira. Nyiricyubahiro Musenyeri Arnaldo Catalan, intumwa ya Papa mu Rwanda, turabashimira kandi turabanyuzaho ubutumwa bwo gushimirira nyir'ubutungane Papa Francisco. Imana yacishijeho umugambi wayo kuri uyu muvandimwe wacu Musenyeri Baritazari. Turasaba Imana ngo izakomeze imutere imbaraga n'ibyishimo, ndetse namuhembere ko aduhoza ku mutima nk'umubyeyi, hamwe n'ibyiza byose agirira Kiliziya Gatolika muri rusange. Ndagira ngo nashimire cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika watwoherereje na nyakubahwa Minisitiri w'Intebe ngo muhagararire, kandi nawe ndagira ngo mumfashe tumushimire cyane. Turamusabira ku Mana ngo imuhe urukundo n'umurava bisendereye kugira ngo abashe kurangiza neza imirimo ikomeye yashinzwe mu kuyobora Abanyarwanda mu bugenga bw'Imana, bityo akomeze yihatire kuyobora Abanyarwanda mu butabera n'amahoro, mu bumwe n'ubwiyunge, no mu iterambere rirambye kuri bose. Igihugu cyacu gikomeze guseruka neza mu ruhando rw'amahanga. Bavandimwe,
Iki gitambo cy'Ukaristiya tumaze gutura ni amahirwe adasanzwe dukesha Yesu Kristo wazutse mu bapfuye ngo turonkere ubugingo bw'iteka. Igitambo cye ku musaraba cyatumye abamwemera bose bava inda imwe bakabaho bazi ko ari abana b'Imana baharanira gukundana no kubana kivandimwe. Nibwo butumwa bwacu nka Kiliziya n'umusanzu wacu mu kubaka igihugu n'isi. Gushimira Imana kwacu kudutera no gushimira abayumvira ikabatuma ku bantu ngo babafashe kugirana ubusabane nayo no kugirana urukundo hagati yabo. Niyo mpamvu dushimira kandi dukeza nyiricyubahiro Musenyeri Baltazari Ntivuguruzwa wumvise ijwi ry'Imana agasenga ashishikaye kugira ngo asobanukirwe no gushaka kwayo, none akayumvira akemera ubutumwa buremereye amaze guhabwa. Turanamushimira cyane ko atwibutsa buriya butumwa Bikira Mariya Kibero yaduhaye ati nimusenge nta buryarya. Koko isengesho ni umugambi ukomeye mwiyemeje kandi natwe tuzabashyigikiramo. Turamusabira kandi ngo Imana ihore imumurikira abone ugushaka kwayo, Roho w'Imana akomeza muyobore kandi amukomeze kugira ngo ashobore gushyira mu bikorwa ugushaka kw'Imana. Imana niyo itugenga itujyana aho ishatse, itora uwishatse n'igihe ishakiye, ikadusaba kwakira ugushaka kwayo, ikakuduheramo umugisha wayo, ntidutererane bibaho. Uku niko kwizera kwacu nyiricyubahiro Musenyeri Baltazari, niko kwizera kudufasha twese mu butumwa buremereye Imana iduha. Tukwifurije isha n'ihirwe inkoni y'ubushumba ushyikirijwe kuri uyu munsi wa none umuryango w'Imana uri muri diyosezi ya Kabgayi uvukamo, ukaba utumwe kuyitangira by'agahebuzo uyigisha n'imigambi myiza umaze kutugezaho uyitagatifuza kandi ukayiyobora ku Mana isoko y'urukundo. Imbaga uruzi gukikije ihagarariye abantu benshi bayikubye inshuro nyinshi mu maparuwasi yose. Abo bose n'abakristu bakunda Imana na Kiliziya bagutezeho kubakomeza mu kwemera. Uzababere umugabuzi w'ibyiza Imana itanga cyane cyane muri diyosezi ya Kabgayi. Uyu muryango ubereye umubyeyi uzakungura byinshi mu byiza ukizeho, nawe kandi uzayikungaharishe ingabire nyinshi yaguhunze. Ntuzahweme kwitoza no kuyishishikariza gusenga mukuri nk'uko nyir'ubutungane papa bidusaba. Umwepiskopi ejo bundi mu rugendo rwa Dirimina, visita Dirimina, aho twahuye nawe, ubutumwa yaduhaye ngira ngo ngusangize nuko yatubwiye ati umwepiskopi mu butumwa bwe agomba guhora yunze ubumwe n'Imana mu isengesho aharanira kuyitunganira. Agomba kuba yunze ubumwe n'abepiskopi bagenzi be ababa hafi. Ubwo ni ukuvuga twebwe dufatanye ubutumwa bya hafi mu nama y'abepiskopi mu Rwanda mpagarariye n'iri jambo
mvuga mu izina ryabo mu nama iduhuza n'abavandimwe b'Episkopi Burundi nama y'Episkopi Burundi akoreb tunashimira ko banahagarariwe mu nama iduhuza n'Episkopi bo muri aka karere Rwanda Burundi na Congo ASEAC no mu nama y'Episkopi iduhuza ku mugabane wa Afurika SEAM kuba umwepiskopi ahora yunze ubumwe n'abagenzi be bafatanyije ubutumwa kuba yunze ubumwe n'abasaseredoti bashimye ko ku ngingo ya mbere y'imigambi mwifitemo ari ukwita ku basaseredoti kunga ubumwe no kuba hafi abasaseredoti hanyuma rero no kuba hafi y'abakristo ufatanye umwepiskopi agomba kugenda imbere y'abakristo kugira ngo abereke inzira bamukurikire agomba kugenda hagati yabo kugira ngo abe hafi abane nabo nk'uko nyir'ubutungane Papa Francisco akunda kubivuga kugira ngo ahumure impumuro y'ubushyo aragiye agomba no kugenda inyuma kugira ngo hatagira intama zisigara zigatakara umwepiskopi rero agomba kuba hafi yabo bose tukwifuje rero kuzakenura ubushyo bwose nyagasani agushinze ngo ubuganishe mu ihirwe ridashira Imana yaduhamagariye twese ukomere rero kandi Imana muri kumwe natwe twese kandi turagushyigikiye tuzakuba hafi nk'abavandimwe ba sacerdoti biyeguriye Imana namwe bakristu ba diyosezi ya Kabgayi uko babibasomeye mwiyumviye mwumvise umushumba Imana yabatoreye kugira ngo mufatanye inzira igana ijuru mu bumwe n'urukundo muzamusange turabiza zabatega amatwi ababereye umubyeyi ubakira ni neza n'urukundo namwe mubere umuryango n'abunganizi mwiyogeza butumwa risanga bose rikababimburira mu nzira y'umukiro bwa bufatanye nyir'icyubahiro musenyeri Simaragide yashimye mukomeze na musenyeri mushya Baltazare ni mwebwe maboko afite mu gusohoza ubutumwa ahawe ndagira ngo kandi mumfashe dushimire tubikuye ku mutima nyir'icyubahiro musenyeri Simaragide mbonye intege umwepiskopi wa diyosezi ya Kabgayi ugiye mu kiruhuko nyir'icyubahiro musenyeri turagushimira uko wagiye wakira ugushaka kw'Imana mu buzima bwawe no mu butumwa bunyuranye Kiliziya yagiye gushinga ugiye mu kiruhuko warakoze ibyiza byinshi tugushimira turagushimira uko wabaye mukuru wacu mwiza nk'umwepiskopi mu nama watugiraga no mu ngabire y'ubwitange wagaragazaga kugeza no muri iyi minsi ya nyuma nubwo intege zari zimaze gukendera nyir'icyubahiro musenyeri Simaragide ndagushimira ko urangije neza umurimo Kiliziya yagushinze wo kuyobora diyosezi ya Kabgayi gukunda isengesho no kugira umuhate byatumye utinyuka kongera no guhanga ibikorwa by'iterambere rya diyosezi twumvise kandi tubona maparuwasi mashuri mavuriro hano nk'inama y'abepiskopi mu Rwanda ntago twakwibagirwa n'iriya nyubako nshya ku Ruyenzi witangiye tuzahora tuyikwibukiraho
Nagira ngo muntize amashyi menshi n'impundu tumushimire. Ikindi kandi cyakuranze tugushimira nibakwe no guhangayikira amaseminari yose. Sinyakibanda gusa nandi mwagiye muyitaraho kandi nu ntitwakwibagirwa n'igihe kinini wamaze uri umurezi mukuru imyaka myinshi. Byongeye kandi wabaye umuyobozi w'inama y'abepiskopi gatolika mu Rwanda n'umuvugizi wayo mu mwaka wa 2010 kugeza mu wa 2015 unabifatanyije no kuyobora ishyirahamwe inama y'abepiskopi duhuza hamwe n'u Rwanda n'u Burundi ASEAC guhera muri 2013 kugeza mu 2019. Wabaye umusaseredoti ukunda Kiliziya kandi uyitangira ukunda ubusaseredoti ukaba n'umunyamurava. Aho bereye umwepiskopi izo mpano zarushijeho kwigaragaza tujyana gusura abakuru ba Kiliziya Gatolika i Roma, ukorera Kiliziya Gatolika yo muri Afurika, muri Korebu ihuza u Rwanda n'u Burundi, muri ASEAC iduhuza abepiskopi bo mu karere ndetse na ni iriya nama iduhuza mu rwego rwa Afurika, aho hose uko waduserukiraga turagushimira, ndetse no mu yandi mahuriro haba hafi yacu cyangwa se hanze ya Afurika. Imana izabiguhembere ibyiza byinshi wakoze kandi turacyari kumwe. Imirimo yawe muri Kiliziya iracyari myinshi. Nyiricyubahiro Musenyeri Smaragde rero nitwarondora byose Imana yakugiriye ngo byose tubirangize. Ndagira ngo nyume mu nyemerere nsubikira ahangaha ibi bigwi kandi tuzakomeza kukwibukira kuri byinshi. Turi kumwe mu isengesho, ikiruhuko cy'izabukuru n'umwanya mwiza w'isengesho, tukaba turi kumwe kandi tuzahorana mu buvandimwe dukesha Yesu Kristo umwami wacu. Imana iradukomereze, irakudukomereze kandi iguhore hafi. Ad mortos annos. Bakristu ba diyosezi ya Kabgayi, bavandimwe mwese muri hano, ndagira ngo nshutse ijambo bampaye mbasabira umugisha w'Imana ngo ibabe hafi, ibakomeze, ibakomereze amahoro n'ubumwe mu mitima yanyu, mu ngo zanyu no mu baturanyi. Mugize amahirwe mubona umushumba mushya vuba, arama diyoseze ajya atinda ariko mwebwe mubonye vuba, azakomerezaho Musenyeri Smaragde yarageze. Ayo mahirwe rero abatere gushimira Imana ndetse no kwitangira diyoseze yanyu. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe nyiricyubahiro Musenyeri mushya Baltazari, nyiricyubahiro Musenyeri Intumwa ya Papa mu Rwanda, bashyitsi bahire mwese, mbifurije gukomeza kugubwa neza tuzirikana kandi dushimira Imana umugenga wa byose. Ineza y'Imana ibahoreho. Murakoze. Nimumwongere amashyi n'impundu ku ijambo ryiza tugejejeho. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, turabashimira ko mwaje kwifatanya natwe muri ibi birori. Uyu ni umwanya n'uwanyu nk'umushyitsi mukuru